umugani w'abakobwa 10. Ntabwo Bibiliya ivuze ngo Petero ahagurutse ikirema. Simoni atumwa kubikorino. Yohana batiza abari inkozi z'ibibi. No. Tayito iravuze ngo umugani w'abakobwa 10. So niba ari umugani rero ni umugani. Kuki mushaka kubyaza imigani ibitari mu migani? Batanu barasinziriye. Basinziranye n'abandi batanu. Ariko muri iyi minsi hano muri iyi minsi turimo, kamvuga ngo umukwe yaratinze, ahari na nimero y'umugeni ntakiyihamagara. Ari nayo mpamvu ubona abantu bari gutera cy'uburyo musabye imbabazi, namwe kandi munsabira Imana imbabazi, n'abadukurikiranye bansabira Imana imbabazi. Imana imbabarire kandi namwe mubabarire, ariko cyane cyane by'umwihariko Theogene umbabarire. Ibyo navuze nagenderaga ku bandi, narakubeshyeye ndabeshya. Imana imbabarire. Ndumva Emana we, Yesu we, ingoma yawe ni amamare. Reka tubasuhuze kandi tubifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose, abari mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze yacyo. Mwese turabifuriza kugubwa neza kandi neza cyane. Nkuko mubibona kuri kamera zacu, twongeye kwakira abagabo babiri. Ibi rero ntabwo bisanzwe. Umwe n'ubwa mbere mwakiriye, undi arasanzwe dusanzwe tumwakira, mwese muramuzi. Ariko nkuko mubizi muri iyi minsi hamaze iminsi saga nyinshi ari nazo ziri gutuma hari yenda Imana ikorana imbaraga zidasanzwe. Reka mbanze mbakire. Muraho neza abakozi b'Imana? muraho. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe cyane. Muraho neza muhanuzi w'Uwiteka? Amahoro y'Imana abe muri. Amen. Umeze ute? Ndashima Yesu. Ariko yusetse buriya biranezeza nge mwikwibwire. Ndashimira Yesu. Imana ishimwe. Hanyuma reka mpere kuriya mugabo bigaragara ko nawe ubugara bumereye nabi. Unatambaye nk'abareta. Mbanje gusuhuza abantu badukurikiranye. Yego. Ku ishusho media zigiye zitandukanye. Hari abanzi n'abatanzi. Amazina yanjye nitwa Hagenimana Jean Pierre. Banzi mbahane batsinda bo ntabwo ariho mba, sigaye nibera ikami. Yesu abaho umugisha. Wagiye mu buhungiro se cyangwa ni mu butabazi? Uyibatsinda urogoza igishanga cyane uzurajabutse ugeze ikami. Hari ikintu buri utazi. Hari igihe tuzirirwa muri iyi si ariko tutayiraramo. Hari n'igihe tuzayiraramo tutayirirwamo. Muri iyi si turabashyitsi n'abimukira. Ntawe udacumbitse akiri hano muri iyi si. Twese turacumbitse. Agasozi ni kakwangu uzajye ku kandi. Tuzarangiza imisozi y'i Yerusalemu yose Yesu ataragaruka. Urakoze cyane. Umugisha buriya uriya mugabo yoroshye koko. Aha. Urakoze cyane. Undi nawe muramuzi ni Nibishaka Theogene. Ntago ari ngombwa kwirirwa tunamugora yivuga, ariko bura no kumuvuga tuba twihuse ubundi abantu baba bamumenyeka. Ariko burya baravuga ngo nta mugabo uvuga ndahari. Nta kintu bitwaye niyo mazina yanjye. Reka tusabura mugabo kugira ngo abanze asenge Imana. Mwami Yesu, turagushimye turaguhimbaje ko kuri umwami mwiza amahoro, uri Alpha na Omega, uri itangiriro kandi ukaba n'iherezo. Uri uwa mbere kandi ukaba n'uwa nyuma, ntawakubanjirije nta n'uzaguheruka. Aka kanya turi imbere y'ubwiza bwawe, tukweretse gahunda zose zigiye gukorerwa aha ngaha. Ntaba ari twe ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Mbere ya byose waravuze ngo ushaka kuvuga ibyawe nabanze ave mu bidatunganye. Duciye bugufi, reka imbabazi zawe zigaragare muri aka kanya. Dusengeye aho turi, dusengeye ikirere tugiye gukoreramo. Reka ubwami bwa Medi n'abaperesi imbaraga zihagarara mu kirere zigatangira amasengesho abera, reka zitsindwe mu izina rya Yesu. Nyemerera ugaragare, imbaraga zawe ziganze, kandi icyo wateguye gukora nk'Imana ugikore. Byose tubisabye twizeye ko bikoze mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane. Icyo yashatse gukora nk'Imana igikore. Uyu munsi wa none waje udusanga
ubwo ninjiye no mu kiganiro ntabwo njya ntinda utubwira yuko ukeneye nyuma yo kumva ubutumwa bwatanzwe ku mugabo witwa Nibishaka Theogene, uvuga ko ushaka kubonana nawe ukagira ikintu umubwirira kuri kamera. Nibishaka Theogene wari usanzwe umuzi cyangwa n'ubwa mbere umubona? Nibishaka Theogene ngabwe muzi. Ugabwe? Ndamuzi. Okay, usanzwe umuzi. Imana ishimwe. Nguyu rero twamuzanye tugiye kubahereza urubuga cyangwa se tugiye kubanza kuguha umwanya. Muri impamvu nakomeje kwibanda kuri wowe nuko ari we wasabye ko duhamagara umuhanuzi w'Imana. Turamuhamagaye, yari ari kwitambukira abantu banabirebe, bari basanzwe bamenyereye aza yambaye neza cyane. Tuza no kongera kugaruka ku mwambaro asigaye yambara. Ngiye hari n'igihe sigaye mubona uriya mwambaro no wakazi. Uyu mwambaro sinzi ibyawo turaza kumenya nabyo. Reka tubanze tuguhereza umwanya ugira icyo tubwira. Ubundi niki washakaga gutangariza isi cyangwa se abantu badukurikiye uri kumwe n'umuhanuzi Nibishaka Theogene? Cyane ko yatumye kumvisha message. Murakoze cyane. Abantu banzi nk'umuntu ukunda kugira morale cyangwa se nkavuga mfite morale. Ariko uyu munsi nta morale mfite. Icyakora nibiba ngombwa ndaza kwigira bitewe n'ijambo ndi bwumve Theo Nibishaka wenda nsubiza ku byo ngiye kuvuga. Mbere ya byose maze iminsi nkurikira social media, nubwo ntavuga ariko nagiye nkurikira social media. Nkakurikirana ibintu bigenda bivugwa kuri Theo Nibishaka, ndetse rimwe na rimwe nanjye haraho namwatatse nanjye muvugaho. Maze kumuvugaho rero Imana umugisha we ntawe yeza mvugaho, wenda niyo yaba yaranamvuzeho, wenda yaba yaranamvuze mu bundi buryo, ariko nta zina ryanjye yigeze avuga muri social media. Rero ikintu cyitumye numva nshaka kuvugana na Theo Nibishaka namwe muhari, ndetse n'isi yose muri rusange, dore ko ibintu byose biba byakorewe kuri social media cyangwa se mu mvugo z'iki gihe bamwe bakunda kuvuga ngo ni ku mihanda. Mu ijoro ry'ejo ngewe Imana yarangendereye ku isaa 9 z'ijoro, njya nkunda kubyuka nkasenga. Maze gusenga Imana integeka kuza gusaba Theo Nibishaka imbabazi. Noneho nkiri muri ibyo mu gitondo nagiye kuri social media, ndangije mpita ngwa ku kiganiro, mbona hari umuhanuzi uri kuvuga ko Imana yamutumye, ko abantu bose bavuze ko Nibishaka bagiye guhura n'ibibazo. Ngewe rero bihuza nuko Imana yansanze irangenderera inyemeza ko ngomba kumusaba imbabazi. Hari ibyo namuvuzeho, ariko nge ndi imbere y'Imana ndetse n'abanyarwanda badukurikiranye. Nta muntu utagwa akiri mu isi. Ngewe intege nke zaramfashe ndagwa, ndabeshya. Nge mbyemera imbere yanyu n'imbere y'abadukurikiranye ko nabeshye. Nge namwatatse ngende ku byo abandi bavuga, mvuga ibyo ntazi, ndabeshya. Rero ndi imbere y'abantu badukurikiranye, Theo Nibishaka turi kumwe kuri kamera, arabizi, twarasenganye, hari n'ubuhanuzi yampanuriye buranasohora. Ndivuga ko yanampanuriye akambwira ati meze nabi, nambara nabi, akavuga ati Imana igiye kwambika ikote. N'iri kote njyambiye koko yari yararimpanuriye, twahuriye ahantu ararimpanurira, arambwira ati Imana igiye kuzakwambika ikote. Rero Bibiliya iravuga ngo twininiye tukisuzuma ntitwagirwaho n'urubanza. Nge nisuzumye nsanga narabaye umupagani, mu munyabyaha, ndangije ariyo mpamvu nababwiye ko nta morale mfite najyaga nyigira. Nasanze ndi umunyabyaha, narashebeje umuhanuzi w'Imana, Imana yahamagaye. Rero ari abantu baduteza amatwi bari mu Rwanda, ari abari hanze, ndetse by'umwihariko namwe nk'abanyamakuru, ndetse na Theo Nibishaka twicaranye ahangaha, ndi imbere y'Imana rwose mbivuze manitse ikiganza cy'uburyo, musabye imbabazi. Namwe kandi munsabire Imana imbabazi, n'abadukurikiranye bansabire Imana imbabazi. Imana imbabarire kandi namwe mubabarire, ariko cyane cyane by'umwihariko Theogene umbabarire. Ibyo navuze nagenderaga ku bandi,
narakubeshyeye ndabeshya Imana imbabarire. Ndumva ari byo nashaka kuvuga. Mu by'ukuri nibyo umukozi w'Imana wa Jean Pierre, hari abantu benshi bagiye bavuga kuri nibishaka, ariko bikaza kuvugwa yuko ngo byabaye nk'agateguro nyuma ngo bakazongera bakamwataka. Aho we ntabwo uri mu bantu bashobora kuba basabye nibishaka imbabazi ariko ukazongera ukagaruka uje kumwata kuvuga ko atari umuhanuzi wari wibeshye? Oya, ibyo wenda niweho bimvugiye. Ntabwo njyewe ntabwo ari ibintu by'agatego, njye bimvuze bimvuye ku mutima. Bimvuye ku mutima, ntabwo ari ibintu by'agatego. Rero kandi nawe arahari, njye nsabye imbabazi mbikuye ku mutima. Wageze kuvuga wikomoza ariko ntabwo wenda abantu bashobora kuba babyumvishe neza mbere yuko nibishaka wenda afata ijambo. Wageze kuvuga uti njye natatse nibishaka nta ndi mu kigare. Niye mpamvu yaguteraga kwataka nibishaka Theogene? Wenda uvugemo nk'imwe gusa yaguteye kuba wamwataka ukaza kumwandagaza kuri social media. Impamvu nge mbona ko ari shitani yanteye. Burya iyo umuntu yubaha Imana, Imana ibasha kumukoreramo. Ariko nanone iyo umuntu yagiye mu ntege nkeya aba ari kuyoborwa na shitani ndetse n'abadayimoni. Rero nimba shitani nge yaranyoboye nkajya kumushinja iby'abagore ntanaze ntanahagazeho, wenda nimba wenda uruhande rumwe wenda nimbigize ubwiru numvisha bavuga ku by'abagore nanjye bimushinja ntabizi. Usibye ko twari mu masengesho sinigeze amusura ngo menyiwe menye hataha wenda ngo abo bagore mvuge ngo narababonye. Ntabwo nigeze mbona, numvisha abantu bamusebya, nanjye shitani rantiya nanjye mvuga ibyo ntazi. Rero kuba naravuze ibyo ntazi, njye nshiye bugufi imbere y'Abanyarwanda. Imana imbabarire. Reka twizere ko Imana, kandi sinsabye wenda ku rwego rw'abasenga bonyine, kuko social media ikurikirwa n'abantu bagiye batandukanye. Kuko nibishaka afite uburenganzira bwo kuba yajya no kundeka. Rero musabye imbabazi ndetse n'ubuyobozi bwose musabye imbabazi kuko narahubutse mvuga ibyo ntazi. Rero bambabarire n'Imana imbabarire. Hanyuma umukozi w'Imana nibishaka reka wenda tumuhe umwanya kugira ngo agire icyo abivugaho. Ariko wenda kiri aho ngaho, njyewe ndifuza ko wenda ntabwo nzi ijambo ribumuvemo, ariko naza kumpa imbabazi ndumva ndashaka ko aza kunsengera akongera akansabira Imana imbabazi, imbaraga z'Imana zikongera zikangarukaho, kuko iyo uvuze ibintu by'ibinyoma burya nta Mana ibiri muri wowe. Nkongera nkakorana n'Imana nk'uko najyaga nkorana nayo. Mbese ndumva nshaka ko aza kunsabira akampa imbabazi, ariko akananyingingira Imana ikambabarira, nkavana icyizere ko ambabariye kandi n'Imana imbabariye. Murakoze. Reka twakire nibishaka nawe twumve icyo abivugaho nk'umukozi w'Imana wicaranye na mugenzi wari kumusaba imbabazi. Buriya baravuga ngo usabye imbabazi arazihabwa, ariko hari igihe umuntu mu burenganzira bwe ashobora no kugira amakenga akavuga uti ngiye nshingiye ku byo yamvuze ndumva muciye amande cyangwa se nanakubabariye. Ariko reka tumwumve nawe kugira ngo twumve icyo abivugaho. Karibu umukozi w'Imana. Bo murakoze gumbizi. Ariko ntabwo ngiye ntinda ku mbabazi cyangwa ngo navuzwe ibiki, kuko navuzwe ibintu byinshi. Mu mpano ngira niyo kubabarira ibamo, kandi imbabazi nanjye mu minsi ishize narazisabye, nta muntu udakosa. Ahubwo ngiye ikibazo nibaza, aravuze ati nambabarira, ubwo bivuze ngo yizeye ko ndi bumubabarire. Aze kunsengera nongere nkorane n'Imana. Ahubwo yaba ari njye nyine wenda wari inzitizi yo kugira ngo yongere asabane n'Imana, cyangwa hari abandi yiteguye kujya kureba nabo akabasaba imbabazi, hanyuma ndakurikizaho ikindi nyuma. Njyewe ntekereza ko nta bandi nahemukiye, abo nasaba imbabazi wenda cyetse abantu twagiye duhangana muri comment. Okay. Theogene nibishaka njyewe nababariye nta muntu urangeraho. Ntago nkunda kugendana imizigo y'abantu, kuko niba Yesu avuze ngo ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data ntamujyanye.
nuko ubwo yabyubatse. Ijambo rero ntinya rivuga ngo ushaka kunkurikira yiyangere yikorera umusaraba we hanyuma nkurikire tugendane. Urumva ntago wari kumbera umusaraba mfata urubyaro mfate biki n'ibiki byose nikorere kuri uyu mutwe ntago nari kubishobora. Ngiye nakubabariye kera rero urisanga iyo umuntu ahagaze kuri terati jyewe ndamuzi mu kinyamerika ndamuzi mu gishanga cyabatsinda abagore barongora bakora mu bitsina kandi ukabona umuntu ari seriye mu by'ukuri ntago aho kuvuga uti Theogene yatumizagaho imifuka y'amakara za kawunga n'imiceri amasabune bakajya gukarabya abantu basa nabi kiriya kintu mu by'ukuri cyarambabaje pe cyarambabaje. Ariko ndavuga none se kugurira abantu amakara gutumizaho imiceri n'akawunga amasabune tugakatagura duha abantu ngo bajye gukaraba bivunjemo noneho gusambanya abagore. Ariko ndavuga ngo nta kindi Satani ashaka ni ukwanduza izina ryanjye. Rero iki ni ikiganza cy'imbabazi. Si n'ikimbabazi ni ikimenyetso cy'uko jye nakubabariye kera noneho tubihamishije ibiganza ko njyewe nta nzika namba. Kandi uhereye aka kanya umugisha wose waba wari warahagaze ku buzima bwawe uzira ko wavuze ibidakwiye none aha bariyeri yari iriho ikuweho. Amen. Kuko jyewe nakunze kubabwira ngo nyabona nimuvuga abantu mujye mugeraho mutarenga kuko uriya mavuta ntago ari ikintu. Njye nigeze nifatanya n'abantu kuvuga kuri Pasiteri Mutesi ariko ni n'umutego njye nari naguyemo kuko mubanza afite arabizi ko ntarimo. Njyamye umwuka aransura terega ntabwo warya ntiwanywa utaragera kuri Pasiteri Mutesi. Urumva uwo ni impano nagiriwe ni umugisha nagize. Noneho ni ukuvuga hari induru yigeze kwaduka ngo Mutesi ngo yatwaye umugabo w'abandi njinjiramo nawe ubu bikandagiye noneho njya no kuri teregewe mu majyepfo njya kuri tere ariko kumbe nawe ni umutego bari baramuteze kumwe nyine hari abagore biyemera ngo Mutesi nta wamwemera nta muntu n'urukara n'umunyagisenyi bya bindi nyine byacu nuko bashiduka rero hari itushi yakanze mba ninjiriyemo aho ngaho uzi ko nongeye kwakira igiceri cyitwa ifaranga ari uko wasabye imbabazi akoze mu biganza byanjye nyirengo icyo kiganiro cyaranatambutse rero kora mu ibiganza byose rero umhesha umugisha ugenda urye unywe uboneraho abandi bari barimo baburira amen kandi wambare wambare rwose jewe cyane ko yanavuze ko hari ubuhanuzi wagiye umuhanurira bukana shaho se ibyo babyitaho ntago babyita okay tuzi umutima uvuge Yesu nta zindi niba ari jewe wari ukubangamiye muri wowe uyu munsi urabohowe mu izina rya Yesu. Wenda uruhande rumwe icyo nakongeraho uruhande rumwe ntabwo wenda ntabwo arumbangamiye ari ukumbangamira ahubwo ngewe nari nariboshye nibohesheje ngoyi berese muri make Imana iguha umugisha mu by'ukuri Jean Pierre cyumva imbabazi za nibishaka nk'umuntu ugukinge nakubabariye kuva kera ntabwo negeze nkuboha nkiwumva ibyo wamvuze byarambabaje ariko naranakubabariye urumva umeze ute umutima wawe ngewe ndumva nezerewe Imana mu mutima kandi nge ndumva mbohotse sabiye Theo nibishaka umugisha kubera ko yemeye kumpa imbabazi kuko hari igihe umuntu ataguha imbabazi ni uburenganzira bwe kubera wenda hari ikindi kintu nari nibagiwe hari ahantu mu bihe byashize nagiye mu giterane mu majyaruguru batarafunga pe ndabwiriza ibintu bigenda neza ariko nyuma pasiteri aranyihererana aravuga ati wavuze Imana neza atari ko Imana yavuze ngo umuntu wahemukiye uzagenda umusaba imbabazi nibwo ibye bizabohoka ni ukuri kw'Imana kuva navuga Theo hari igihe nakiraga umugisha ntaramuvuga nkakira 200 100 kuva icyo gihe ibiganza byanjye byari bisa nkaho byagiye menyatse rero arakoze kuba mbabariye unanjye nizeye ko mbohotse kandi ntanye umugisha w'Imana kandi
ntabwo nzabisubiramo ntabwo mbere nzabisubiramo y'uko nibishaka ari buzega kandi kugusengera kugira ngo afunguze umugisha wawe, banza ugire inama utanga ku bantu bahagurukira abandi nta makuru bafite. rero ku bantu bahagurukira abandi nta makuru bafite, uruhande rumwe icyo nabasaba, icya mbere nibave mu matiku, icya kabiri bave mu kuvuga ku bintu batahagazeho. kubera iki? hari igihe nk'umuntu aza akagutega umutego asa nk'aho agufatiye mu bukene urimo, wenda ariho bashatse gukomoza ngo wenda ngo nta bintu ngo by'imitego, nta bintu by'imitego biri aha ngaha. nk'umuntu akaba yakujya mu matwi nawe ukumva nibyo akavuga ati uyu muntu umuvugeho, uvuga ibi n'ibi bivuge ko wenda ubizi, akakubeshyeshya wenda nka 5 araguha by'umunsi umwe cyangwa igihumbi araguha cy'umunsi umwe. rero njyewe icyo nababwira, njye cya mbere kuri Theo nibishaka naguye mu umutego wa mbere naguyemo. njyewe nakennye nabuze amafaranga yo kwishyura inzu, mbona ibintu ari ibibazo. umuntu araza arambeshya aravuga ati hari ibintu biri kwamamara bivuga kuri Theo nibishaka, bate kandi mfite amakuru ko mwagiye musengana mu butayu. Vuga ati muvugeho numuvugaho ndakwishyurira inzu, nkugurire n'umufuka w'umuceri n'umufuka wa kawunga, ngende imbere y'Imana. maze kumuvugaho ikintu noneho ahantu ariko ni Imana yampannye. uro umufuka sinawubonye, iyo kawunga sinayibonye, niyo nzu ntiyayinyishyuriye, byahubwo byarenzeho baransohora, ahubwo mpora n'ibihano. sibyo? rero ku bantu bagwa mw'iyi mitego bakabategera ku bukene bafite ndetse n'ibibazo, ibyo byiza nuko bareka kwijandika mw'ibyo bintu. ntabwo wenda njye namuvuze ngira mu menyekaniro nkuko wenda babivuga, njye n'uwo mutego naguyemo, iyo ngeso ntayigiraga. rero hari igihe umuntu yihana wenda abantu bavuga bati burana imbere ka bate wenda ari kujisha, ntabwo njye ndi kujijisha. iyo aba ari kujisha ntabwo mba mvuze ibintu by'imifuka n'imiceri, ndetse nuko bigeze no kunyishyurira inzu. bari bavuze ko baranyishyura inzu ntibayishyure. rero ku bantu bijandika mw'ibi bintu, usibye n'imbabazi z'Imana, ibi ni ibintu ushobora kuvuga ku muntu bakanagufunga bakanagukatira. rero njye mbagira inama yo kuva mw'ibi bintu, kandi umuntu wese ufite umutima wo kubivamo nawe yatera intambwe nk'uko nanjye nayiteye, akaza agasaba Theo imbabazi, kuko aho umupira ubundi urengeye niho urengurirwa. wenda abantu bashobora bati se kutamusanze wenda ngo umusange mu rugo, ntabwo nabikoreye iwanjye aho ntaha, nta nubwo namusanze iwe wenda ngo ariho mbimubwirira, nabikoreye kuri social media. rero wenda byane na ngombwa ko musanga nkamusemba baze ku giti cye, ariko anazimpaye. hari abantu bazi ibyo navuze, hari abakunzi ba Theo nibishaka. buriya reka mbabwire, wakwanga umuntu umwe cyangwa se mukamwanga muri n'icumi, ariko mwabo bantu mwese mu mwanze ntabwo haburamo umuntu umukunda. kubera iki? nigeze kubwira abantu, ndababwira ngo umuntu nakwanga umureka agende, kuko ni igihe cye cyo kugenda. umuntu aracomoka mu buzima bwawe, Imana ikaguha abandi bantu benshi, biterwa n'uko ubana nayo, keretse ubizi neza ko nta bucuti mufitanye. rero nashatse kugira ngo aho umupira natumye urengera ari naho nkurengurira, niyo mpamvu nkurengure muri social media. rero ndumva aricyo narenzaho. murakoze, Imana ibahe umugisha. urakoze cyane. umwanya usigaye tugana ku musozo, reka tuhereze nibishaka Theogene. wavuze ko nyuma yo gukora icyo cyaha wabaye nk'uvumwe, ibiganza byawe ntibyongere kwakira, kandi ukamwemera nk'umuhanuzi w'Imana wigeze kuguhanurira bigakunda. uranavuga uti yambwiye ko nzambara n'ubu nambara. baraga ni shitani yampaga no kubwiriza, naranabwirizaga. none rero reka twebwe duhe Theogene umwanya, afite uburenganzira bwo gukora deliverance kandi irya nziza yemewe, akakurambura ikiganza bigakunda. Karibu Theogene. nawe navuge ko iki kintu cyo kwatakanaho gatoya, oya si ngombwa kuko Imana bari gutakaza. Okay, jewe ntagiye mu byinshi. kenshi iyo mwampaga ama interview ngo ibyo uvugwaho urabivugaho iki, nakunze kubabwira ijambo rimwe: iyo ukennye, iyo ushonje, iyo nta kazi, iyo ubayeho mu buzima bubi, kubeshyera Imana, nongere mbisubiremo,
nicyo kintu cyoroha. Matayo 25 Bibiliya igaragaza umugani w'abakobwa 10, 5 b'abanyabwenge n'abandi 5 b'abapfapfa. Kandi aba bakobwa bose iri jambo nashaka kuzaribwiriza umunsi umwe, yanumva muri bwiriza muri ca hejuru mukagira abo mwibasira nabo murengera. Mbibutse ko intego y'aba bakobwa bose kwari ugusanganira umukwe. Ntabwo rero bamwe bagiye kugura amazutu ngo abandi bagure peteroli. Ereri yabayemo ni amakosa abiri. Ikosa rya mbere ryabayemo nuwagiye kugura amavuta ariko akirengagiza amasaha agize ijoro, akagura amavuta bitajyanye. Rumva bamwe baraguze batwara nayo ku ruhande yo kwirengera, abandi bo bibwira ko baguriye rimwe. Indi ereri ya kabiri, uwabasezeranije ko ari buze gutwara umugeni nawe yaratinze. Namakosa namayerera abiri yabayemo. Muko atinze Bibiliya iravuga ngo ari abo twita abanyabwenge. Hano munyumve neza, barahunikiriye barasinzira. Kuki se basinziranye n'abapfapfa? Hanyuma niba uri umuhanga muri teoloji cyangwa mu kuvuga Imana da, twe turabaswa, wansobanurira impamvu bose bari mu gikundi kimwe kandi bagasinzira bose. Abanyabwenge sibo ko basinziriye. Ariko nusoma titire irakubwira ngo ni umugani. Aka kantu se murakumvise? Ubwo noneho ndahavumbuye. Kuki se abahanga umugani w'abakobwa 10. Ntabwo Bibiliya ivuze ngo Petero ahagurutse ikirema, Simoni atumwa kubikorina. Yohana batiza abari inkozi z'ibibi. No. Tayito iravuze ngo umugani w'abakobwa 10. So niba ari umugani rero ni umugani. Kuki mushaka kubyaza imigani ibitari mu migani? 5 barasinziriye, basinziranye n'abandi 5. Ariko muri iyi minsi hano muri iyi minsi turimo, kamvuga ngo umukwe yaratinze, ahari na nimero y'umugeni ntakiyihamagara. Ari nayo mpamvu ubona abantu bari gutendeka, akavuga ati kambagarire yose kuko ntazirizera nirizarumba. Nuko umukwe atagihamagara umugeni we. Mu yandi magambo, marayika w'Umwami Imana yasuraga abantu mu nzozi no mu mahereko, akabakebura muri ubwo buryo. Ariko kubera ko hateye umwuka uvuga ngo manukamo hano hepfo kuri iyi nyubako yo hepfo, ndimo hano muri ararume abari mu nsanga, urumva? Hanyuma tugendane nk'abakozi b'Imana. Umukwe atinze se ifiriti iracyashyushye? Niba umukwe yatinze izi nyama ziracyashyushye? Mbabarira, mbwirira nyina w'umukobwa wari bwasabwe saa 4 bikaba bigeze ubu tuvugana tugeze saa 7:27, nimero y'umukwe iri busy, ntaraza. Bwira nyina w'umukobwa ngo tera haleluya 7 hari ikimana ivuze. Kereka ugize umwaka yaba afite intosha aho hafi. Mbabarira wegere se w'umukobwa, dore saa 9 zirageze, gusaba no gukwa ntibiraba. Umubwire ngo Uwiteka aravuze ngo nta soni zizagukora, arirahiriye. Ugize umwaka yaba afite ikibando aho hafi. Rero mwene data, niba umukwe wo kwishura inzu yari yamutindanye, n'uw'umuceri yatinze, n'uw'akawunga yatinze, nta kindi yagombaga gukora ni ukuvuga ko ndongorera abagore mu Kinyamerika. Kandi urumva hari ibyo yari yemerewe, sibyo? Hanyuma rero niba ku murongo wa 6 mu gicuku yumvishijwe bivuga ngo nimuboneze amatabaza, hanyuma musohoke mu musanganire, wagasanga mwitabaza nta kintu kirimo kuko nta ya reserve yigeze abika, niyo mpamvu yicaye ahangaha. Rero itabaza ryawe ryongere ryake, ijuru ryongere kugirira icyizere, abagutumiraga bongere bagutumire. Amen.